Akabyarira mu butaka hasi, bukagenda bukaba bwinshi mu butaka. Ngo ni agasimba gato cyane kajya kumera nk'umunyorogoto ariko kabyara cyane. Niko aba bahinzi bakunda kwita mukondo w'inyana, ngo aho kabagusha mu bihombo bitewe n'uko iyo bateye imbuto iyo ari yo yose utu dusimba tuyirira mu butaka, bagategereza ko imera bagaheba. Kiriya cyonyi cyitwa mukondo w'inyana, kiba mu butaka. Ni utuntu tumeze nka nyamwihina, batwita mukondo w'inyana. Ni dutoya, tuza ari twinshi ku buryo tuza tugafata igihingwa, uruheke wasize mu butaka, kikarurya, kikarusesera. Nta gihingwa gihitaho na kimwe, ntacyo kirafata. Ibigori kikabisesera, ibishyimbo kikabijyamo kikabyica hasi mu butaka. Kiriya cyonyi iyo uteye imbuto ziragenda nyine zigaherayo, ugategereza ko zizamuka, nuko ntizizamuke. Ubwo rero kirimo kirateza ibihombo. Kuvuga ngo ni agasimba gato, agasimba gato cyane, ariko noneho karabyara cyane, kakabyarira mu butaka hasi, bukagenda bukaba bwinshi mu butaka. Noneho wafata imbuto wayishyira mu butaka uyiteye, ako kanya cya gihe iba imaze gufata amazi, itangiye gutohagira, mbese ishaka kugira ngo izamure umutwe, izamuke mu butaka hejuru, mbese kagahita ya mbuto kayiriramo hasi mu butaka. Ni agasimba kabi. Iraduhangayikishije cyane kuko ushobora gutera nyine imbuto mu butaka bungana na hegitari, ugategura neza ubutaka bwawe nta kibazo, ugateramo imbuto, urumva wasoza utegereje ngo imbuto imere, ugasanga byibure nta n'imbuto yabashije kumera muri ubwo butaka bungana na hegitari, kandi uba washoye nyine, wowe umuhinzi ugahangayika cyane. Turaza kugerageza. Ubwo hatangizwaga amahugurwa ku bahinzi bazahugura abandi ku bijyanye no kongera umusaruro ndetse no kwita ku bikorwa remezo byo kuhira ku bahinzi bahinga mu gishanga cya Kagitumba ho mu karere ka Nyagatare, Ikigo cy'Igihugu gishinzwe iterambere ry'ubuhinzi n'ubworozi RAB cyijeje aba bahinzi ko umuti wa mukondo w'inyana wamaze kuboneka, nk'uko bishimangirwa na Kayumba John, umuyobozi w'ishami rya RAB rya Nyagatare rikorera mu turere twa Nyagatare na Gatsibo. Turaza kugerageza tuvuge ngo uyu mukondo w'inyana irye turye, siko bavuga, ariko ntabwo izarya. Noneho tuzayica. Rero imiti irahari, RAB yayiguze, tuzayibazanira tubereke n'uko muyikoresha. Mukondo w'inyana ikibazo cyayo cyarangiye. Muri rusange uyu muti w'utu dukoko twitwa mukondo w'inyana ngo nuramuka wegerejwe abahinzi azaba ari igisubizo mu bijyanye no kongera umusaruro, kuko utu dusimba tutazaba tukibasira imbuto bateye. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Nyagatare mu burasirazuba bw'u Rwanda.